mugume kuri site y'umutware isanzwe muraza guhita mubona backup kuko ibyo byose uyu munsi twabyiteguye mu gihe biramutse bibaye. So kubw'ibyo ndagira ngo mbahe ikaze neza mwebwe muri kutureba ku mashusho kuri za televiziyo, abari kutwumva kuri radio, mwebwe muri kuri social media, mwese ndabasuhuje kandi ngira ngo mubwire nti muze dusangire ijambo. So kubw'ibyo rero nkaba ndi kugira ngo mpite ntanga controle nzihe abayoboye ikiganiro uyu munsi. Ndagira ngo mbaze niba umwe mu bayoboye ikiganiro ari kutwumva. Claude Gatebuke, ndakeka ero uri kuyobora ikiganiro cyangwa se muri kumwe, uri kutwumva Claude? Urakoze Freeman bikorwa, yewe nitwa Gatebuke, nkaba ndafatanya na mugenzi wanjye Mireye awewe kuyobora iki kiganiro. Muri make ntabwo ari kukiyobora, ni ugutanga ijambo, ariko icyatuzanye ntabwo ari kuganira gusa. Twaje mu myigaragambyo, twaje kwigaragambya twifatanyije na Idamange. Ndabashimiye rero mwese kuba mwaje muri benshi, nabonye za commentaire zanyu, nabonye imitima irimo kwisuka nk'imvura y'amahindu. Mukomeze musuke iyo mitima mwisukira Idamange n'abandi nkawe, hari Bahati, hari Bakima Hasani, hari n'abandi benshi mu Rwanda barengana, hari abantu benshi bafunze, hari abantu bicwa, hari abantu baburirwa irengero, bangira inshuti za Jean d'Amour, ba Lionel Nishimwe n'abandi. Abo bose nukubazirikana. Iki kiganiro nukugira ngo twerekane ko message ya Idamange twayemeye. Ubwo rero mbere yuko nsubiza ijambo nako Mireye, nagira ngo bamenyeshe ko icyatuzanye ni ukubivuga nk'uko Idamange yabivuze. Yaravuze ntitugafata umweru ngo tuwite umukara, ntitugafata umukara ngo tuwite umweru. Noneho ngewe icyo nakwiyongereraho, ntitugafate umukara ngo tuwite ikijuju cyangwa se umweru ngo dushake kuhindura ikijuju. Turakwitira ikinyoma hakubuye, turabivuga uko bimeze. Dufite ikiganiro kirimo abantu benshi bafite message yo kwifatanya na Idamange. Ubwo rero nagira ngo Mireye nguhe ijambo, ariko mbanze nisegure ko twatangiye dukerewe, mutubabarire, twagize ibibazo technique, ariko turahari kandi namwe turabashimiye kuba mwaje muri benshi. Mukomeze muze muri benshi, mubigeze no kuri bagenzi banyu. Mireye. Murakoze cyane Claude Gatebuke, nanjye ndabaramukije, nitwa Mireye abewe. Uyu munsi twaje muri iyi myigaragambyo kugira ngo dushyigikire Madame Idamange. Ntabwo ndi bwivugeho byinshi, ahubwo ndasoma message nakuye kuri Facebook. Umugabo witwa Jean Bosco Nsengimana yanditse ngo Idamange uri nk'ukwezi kuzoye, urumuri rwawe waratubonesheje twese, uri nk'inyenyeri yo mu rukerera, umucyo wawe wasukamiye kwanga ubuhenda abana, ngo uri nk'izuba ry'agasusuruko, wirukanye ubukonje mu mitima, mu bwenge no mu mpumeko. Idamange twarakubonye wambaye yellow, abatwumva bamenye ngo turagushyigikiye kandi ni wowe watangije iyi revolution, tuzakuma inyuma. Ariko nanone wavugiraga abanyarwanda, ntabwo bivugiraga wowe ubwawe. Akaba ariyo mpamvu uyu munsi dufite ibice bitandukanye byo kugira ngo tuganire, tuvuge ku byo Idamange yavuze. Nkaba rero mbashimiye cyane kuba mudukurikiye. Denise Zaneza, waba uri kunyumva muri studio? Urakoze cyane Mireye, ndakumva 100%. Ndagushimiye kuri uyu mwanya umpaye wo kugira ngo mbagezeho ibitekerezo turimo kubona muri live chat muri aka kanya. Ni byinshi cyane, ntabwo turi bushobore kubisoma byose. Ndabanza nshimire abantu babanze kuvuga mbere yanjye, bavuze kuri iki kibazo cy'imiyoborere ya leta kijyanye na COVID-19, kigaragaza ko hari iyindi gahunda iri inyuma y'iyi miyoborere, iri inyuma y'izi ngamba abaturage bafatirwaho, izi ngamba leta ifatira abaturage zidafite epfo na ruguru. Bikaba byerekana ko rero ari mu nyungu z'agategetsi k'abantu bake cyane bari ku butegetsi, bafashe abanyarwanda bugwate. Niko nabivuga. Uyu rero nk'uko nari bivuze, ni umwanya wo kubagezaho ibitekerezo turimo kubona muri live chat. Hari uwagize ati Free Cyuma Hasani, Free Cyuma Hasani kuko hari n'abandi benshi b'abanyarwanda barimo kurengana. Uwo akaba ari James Basebya bivuze, abanyarwanda barengana kubera ibitekerezo byabo ni benshi cyane.
harimo na Free Cyuma, harimo na Cyuma Hasani na Bahati wabuze ubu ngubu tutazi aho bigeze. Musa B agize ati Nkusi turagushimiye ku ijambo ryiza watanze. Herodia aravuze ati Idamange oye nibyo koko Idamange niwe waduhuje, ariko ntabwo ari Idamange gusa uzira ibitekerezo bye mu Rwanda, hari ba Idamange benshi biragaragara, mwaje muri benshi, turi kubona nombre y'abantu barimo kureba muri live muri benshi cyane kandi birashimishije, kuko ibi nibyo byerekana ko abanyarwanda muri rusange barambiwe igitugu cy'agatsiko kari ku butegetsi. Alexandre Twagirimana aragira ati amazi ntakiri yayandi. Nibyo koko abanyarwanda bararambiwe, uyu munsi tukaba turimo kwerekana twese ko turambiwe. Nibyo koko amazi ntakiri yayandi, ntabwo tuzongera guceceka, abanyarwanda bose biyemeje guhaguruka. Hari uvuze uti Mishuruda uvuze ati inkotanyi ni ubwiyunge. Uyu nguyu nkaba namusubiza mvuga nti iyo inkotanyi aba ari ubwiyunge ntabwo tuba turi hano uyu munsi, ntabwo Idamange aba yarafashwe kuriya azira kubera ko yatanze ibyo abaturage benshi batekereza. Inkotanyi rero ndakeka ko atari ubwiyunge, ahubwo ko ubu ngubu nubwo baba baratangije gahunda nziza kuri uyu munsi ntabwo baharaniye ubwiyunge hagati y'abanyarwanda. Reka rero mbe nshubije ijambo mugenzi wanjye Claude Gatebuke kugira ngo akomeze gahunda. Claude Gatebuke uranyumva? Urakoze cyane Zaneza Denise. Ndabashimiye abatanze izo komanteri, abakomeje kutuganiriza, kandi nkanashimira mwese abakomeje gukurikira kwifatanya natwe muri ino myigaragambyo. Uyu munsi twaje kwigaragambya, twaje gukubitira ikinyoma ahakuye. Mbere y'uko dutangira iki gice nagira ngo nkure Idamange indirimbo ya Lucky Dube, kubera ko turi muri live broadcast ntabwo dushobora kuyicishaho, ariko ni indirimbo Lucky Dube yaririmbiye Nelson Mandela yitwa House of Exile, avuga ngo freedom fighter standing on a mountain. Ahari aho uri Idamange turakubona kandi turi kumwe kandi turakumva, nk'uko Lucky Dube yabivuze. Ubwitange wakoze, sacrifice wakoze turayibona kandi turi kumwe, turakomeza twifatanye nawe muri iyi myigaragambyo paka until freedom comes. Ubwo rero mbere y'uko dukomeza igice gikurikiyeho tugiye kuvuga ku bijyanye na uburezi n'urubyiruko. Turabizi ko mu Rwanda population nini yo mu Rwanda ari urubyiruko, ari abantu batoya bari munsi y'imyaka 25. Dayeri menya benshi bari munsi y'imyaka 20. Ikindi nashakaga kuvuga, mu Rwanda hari icyorezo cyo kurigisa urubyiruko. Twavuze abo ba Bahati, abo ba Cyuma Hasani, abo ba Banyane Nishimwe n'abandi benshi bato cyane bagiye barigiswa, bangira inshuti Jean d'Amour. Hari raporo yasohotse ivuga ko mu Rwanda hari hafi ibihumbi 600, hafi donc urumva urebye ni nk'abantu hafi umubare w'abantu bapfuye muri jenoside babuze, ari urubyiruko, ari abana bo mu myaka ya 10 n'ingahe no muri 20 mu gihe cy'imyaka 10. Icyo kintu kigomba gucika, icyo kintu kigomba kuvaho, ariko ikindi urubyiruko rwacu rugomba gutezwa imbere rugakomera. Naho ubundi ukuntu leta y'u Rwanda ifata urubyiruko, ukuntu FPR ifata urubyiruko mu Rwanda, biya bintu byo kwirirwa baterura babajyana ku Iwawa bigomba kuvaho, urubyiruko rugatezwa imbere. Umutumirwa wacu wa mbere wo muri iki gice, Natasha Abingeneye, karibu mu kiganiro no mu myigaragambyo, ganiriza ibihumbi hafi 4 by'abantu bifatanyije muri ino myigaragambyo kuri YouTube. Nakoze Gatebuke kumpa ijambo.
ndabaramukije banyarwanda banyarwandakazi mwese mukurikiye kino kiganiro. Impuruza ya gakondo nayitabye, turi mu mwigaragambyo koko nibyo. Uno munsi Idamange yaduhamagarije tuti ese banyarwanda ibi bintu turi kubireba dute. Nagira ngo nanjye nkomoze ku kintu kijyanye n'uburezi. Uburezi mu Rwanda, abajene bacu turimo turaha amashuri, bilan Idamange yaduhaye irababaje, iteye ishavu, iteye kwibaza ese ejo bizagenda gute nitutabifatira ibyemezo bihambaye uno munsi. Ese umwarimu uno munsi mu Rwanda umwarimu afite akahe gaciro ko ari we ufite u Rwanda rweje mu maboko ye, ahembwa amafaranga angana ate ku buryo wavuga ati ni wa muntu udufitiye avenir entre ses mains. Banyarwanda banyarwandakazi twibaze, Idamange yarenze ikintu gikunze kutubaho kimwe cyo kuvuga duti ndirebye njyewe meze neza. Idamange abana be ntabwo bari bafite ikibazo, ariko yaravuze ati ese u Rwanda rw'ejo ni abana banjye gusa? Yarabitubajije natwe tubyibazeho, abana bacu gusa se nibo bazubaka u Rwanda rw'ejo? Naho abandi abana bose tugomba kubarebera nk'uko Idamange yabiduhamagariye tukabyibazaho. Babyeyi mutwumva mudukurikira, tubyibazeho. Abo bayobozi mutureba mudufatira ibyemezo, mugenza ibintu ntumve mbese ukuntu bigenze. Abaminisitiri muhora muhindukirana kuri Minisiteri y'Uburezi nk'uko Idamange yabitwibukije. Turibaza, turareba duti ejo hazaza bizagenda gute, mu myaka 10, 20, 50 iri imbere bizagenda gute. Duhaguruke tubaze abayobozi bacu duti ese bite, turagana hehe? Niba mukoze ibintu tumvishije neza mutwe explique bayobozi, kuva Idamange yaduhamagariza mwakoze iki, niki kiri kwigwaho? Abagore muri izo nshingano mwakumvishe gute, mwabyakiriye gute? Dukeneye ibisubizo. Uno munsi Idamange yatweretse ko tugomba kwirenga tukarebera hamwe u Rwanda rw'ejo. Ese nidukomeza gutya muri zino ngo turi gushaka kuzuza za statistique nziza cyane ngo taux de réussite, ariko umwana agapasha afite 40%. Ejo naba muganga urwaye umutima utireka nze nje kubisuzumisha, uzajyayo utuje ku mutima. Amazu twirirwa twerekana ngo twarubatse twateye imbere, none ko niba yageramo bo bakuze batazi kuyakora bizagenda gute? Azabagwira? Cyangwa turashaka ya societe twebwe ubwacu tuzagomba guhamagariza abo hanze ngo bazadufashe kubaka, baze bakadufashe kwigisha? Banyarwanda banyarwandakazi birahagije, turarambiwe nk'uko Idamange yabivuze, yarabituvugiye, ariko natwe twerure tubivuge. Impuruza ya gakondo tuyumve. Niba umuyobozi atabishoboye kuvuga ati njyewe reka mbanze ndebe abaturage mbakunde nishire mu mwanya wabo, nkoresha uwo muntu mu nshingano zanjye zose. Niba bidakunze egura ureke uwo mwanya. Naho ubundi igihe niki, duhaguruke pe. Murakoze kuba mwanyumvishe, sinarangiza nanjye ntabajije bahatarihe Kizito, abo bahanzi bacu murimo muragenda mudukuramo, bizagenda gute ejo? Murakoze, ndagira ngo ndeke n'abandi kandi Idamange twakumvishe. Karame, merci. Ndagushimiye Natasha abingeneye kuri iyo message utanze. Bahati arihe? Bahati ni mumuzane, Bahati ni mumusohore, ni mumurekure, murekure urubyiruko rwose mufunze mufungiye ubusa, kubera ko ntituzahagarara kandi byanze bikunze mubarekure, kubera ko uru rubyiruko byanze bikunze rugomba gusohoka rukabaho ubuzima bwarwo. Muzehe Joseph Matata, nawe niba utwumva uvuye kuri mute uze nawe ukomeze imyigaragambyo, kandi nagushimira cyane ibikorwa wakoze imyaka myinshi cyane. Za city nakubonyemo n'indi myigaragambyo nakubonyemo, biranshimishije cyane kukubona muri iyi myigaragambyo. Murakoze cyane, ndabashuje mwese mukomere. Ndagira ngo mbabwire ko uburere Imana na FPR yatoranyirije abasore b'u Rwanda, urubyiruko rw'u Rwanda, ni uburere bwo kumvira buhumye, ukaba ubujijwe gutekereza, ukaba ubujijwe gushyira mu gaciro. Ndahera ku bantu b'urubyiruko b'abasore bagiye mu gisirikare cya FPR bagasanga FPR ku rugamba. Abenshi bakubiswe amafuni,
baricwa bazira yuko bavuga igifaransa, bavuga yuko bafite amashuri menshi, bavuga yuko banabonye n'uburere bwiza bwo gushyira mu gaciro. Urumva rero ko umuntu wese wayobotse inkotanyi yageragayo bakamutesha umuntu bwe, bakamubuza kuba ndavuga kuba umuntu ugira ubuntu, kuko bashaka kwica mugenzi wawe ku rugamba bakamukubita agafuni cyangwa bakamurenganya, abandi ntibavuge. Hagira utinyuka gushyira agatoki hejuru nawe bagahita bamuvuza ifuni cyangwa bakamuhondagura inkoni ngo 100-200. Ibintu nk'ibyo urumva ko biteye ubwoba. Ibyo bintu rero byo kurera urubyiruko by'ubwo burezi bwo muri FPR ni uburezi bw'igitugu, ni uburezi bw'iterabwoba. Ni ukuvuga ko iyo umuntu umushyizeho iterabwoba bituma nawe aho umujyanye mu mirimo azajya gukora akoresha iterabwoba. N'ubu nicyo gituma ubona ari urwo rubyiruko rwarokotse rukarangiza intambara, rwaraje rujya mu bintu by'ubwicanyi, nta kubaza, nta kugira umutimanama ngo usubize ubwenge ku gihe, utekereze ko ubuzima ari ikintu gikomeye. Kubera iki ko ku rugamba babicaga nk'uko bica ibimonyo, bica abantu ubwabo ku rugamba, bica abasirikare ngo umwe ntiyubahirije ntiyagize gutya. Ubwo burere rero nibwo bagarukanye mu gihugu imbere, noneho umusirikare akagaruka yumva ko umuntu ashaka kumushyira ku ngoyi, ibintu by'ingoyi byaba byaravuyeho. Ariko urabona ko ubu ingoyi zagarutse, amapingu sinakubwira ntabarika, n'umubyeyi nka Idamange bajya kumufata bakajyana amapingu kandi babona neza ko ntiyabarwanya, ntiyambaraga zo kurwana n'umudamu, ariko n'ubu ngo arara ku mapingu. Uwo muco wo kuboha w'ingoyi bagaruye niwo bagaruye no mu bitekerezo nabyo barabiboha, babuza abantu gutekereza. Ari nacyo gituma ubona abayobozi ba FPR ari urwo rubyiruko rw'abagitifu, abo bose ubona ko ntabwo na rimwe ntubona batekereza, bakora n'ibimashini, bagakora n'ibyo bita robo, mbese ugasanga abantu baratakaje bwabo umuntu. Navuga ko abantu kugira ngo babakoreshe FPR ikenera abantu yambuye agaciro. Ibyo navuga commence par les humilier, barabanza bakabagaragura mu byondo, bakabagendesha mu mahwa, mbese bagakora ku buryo baguhindura icyo ntazi. Winjirayo uri umuntu ufite ubumuntu, ugasohokamo uri umuntu uri ikintu kidafite ubumuntu. Ari nacyo gituma bagukoresha ibyo bashaka. Ari nacyo gituma inkotanyi zashoboye kwica abantu bangana kuriya mu Rwanda, Ikibeho, muri Kongo, n'uyu munsi bakaba bacica abantu. Ubwo burere bwo gufata abantu ukabahindura ibintu ukoresheje iterabwoba ukahahamura, nabo bakabaho akazi kabo bakoresha guhahamura. Ibyo rero nibyo nabonye by'ingando, bajyana abantu mu ngando bakavamo bose bimaze kugenda nabi. Ubwo rero icyo nababwira ni uko Idamange byavuze ati hari inzego z'abaringa, umuntu iyo umaze kumwambura ubumuntu bwe ukamushyira mu nzego, akaba gitifu, akaba meya, nawe akora nyine nta mutima nama agira, kuko umutima nama uturuka ku mutima. Iyo umuntu wamuhahamuye ukamukuramo umutima, ubwo se urumva yakora gute? Nta mutima nama aba agifite, kuko umutima baba barawuhahamuye. Ndumva naba mpagarariye aho ngaho barimo kunyereka ko iminota nayirangije. Murakoze. Turagushimiye intwari yacu Matata, iryo jambo ryiza uvuze. Reka dukomeze gahunda, dukurikizeho umugabo uri kutuganiriza ari mu Rwanda witwa Mwizerwa Silveri. Uratwumva, ushobora nawe gufata ijambo. Karibu muri ino myigaragambyo. Murakoze cyane kuba mwemeye ko dufatanya cyane abari mu Rwanda. Nagira ngo mbibutse ko dushyigikiye uyu mutegarugori 100%. Urumva nagiye mbigaragaza cyane ku rubuga bita ukuriganza nta kuruca inyuma, ariko mbabwira yuko iki gikorwa cye n'iki gikorwa turimo ni bya bindi burya byo gukomanga. Babwira nti iyi myigaragambyo iri hano ni nk'imyigaragambyo yo mu mutima, kandi burya ngo akuzuye umutima gasesekara umunwa. Ibi twarabikoze mu mwaka wa 2010, kandi na n'ubu ngubu turacyakomeje urugamba. Bari bamaye rero sije hano yo kuvuga ku kintu cy'uburezi ndetse n'urubyiruko, ariko icyo nabwira abadukurikira bose ni uko kuri FPR nta reme ry'uburezi, ahubwo icyo navuga kandi nahagararaho ni ireme ry'uburozi. Urubyiruko rurarogwa, kuko niba uzagenda ukajya kureba umwana urangije kaminuza atazi kuvuga ati nkagenda, akavuga ngo nakagenda
nakamubona ugasanga ireme ry'uburezi ryarapfuye ariko ryagiye ripfa cyane cyane ku bantu bamwe cyane cyane bamwe dukunda kwita bene ngofero cyangwa se rubanda rwa giseseka mu gihe abana baba bari ku ngoma bibereye muri ya mashuri international ngira ngo mwagiye mubyumva ko no mu gihe cya covid bigaga twebwe turi guhangayika babuze n'icyo turya mu by'ukuri mwagiye munabyumva uko u Rwanda rwikanze cyangwa rugiranye ibibazo n'ikindi gihugu rugafunga imipaka yagatunze abantu ni nako byanagenze rero rugiranye ibibazo n'Abafaransa ruhita rukuraho ururimi rw'igifaransa abarimu bamwe barirukanwa abandi basigara bigisha mu rurimi batumva urumva rero iryo reme ry'uburezi riri mu Rwanda ireme ry'uburezi rero ryagiye rihangayikishwa cyangwa se rizanurwa n'ibintu byinshi hari ukudahemba abarimu imishahara ikwiye hari ibibazo biri mu ngo by'ubukene ku buryo umwana atashobora kugenda wagiye kwiga ashonje hari mbega n'uburyo bwinshi cyane mubizi namwe ireme ry'uburezi ryagiye rizamba muri iki gihugu tugera ku kibazo cy'urubyiruko muri iki gihugu murabizi ubundi education cyangwa se uburezi nicyo kintu cya mbere kiba gifashe igihugu mu buryo bukomeye niba rero ireme ry'uburezi byarapfuye ni ukuvuga ngo n'urubyiruko turi kurera ubu ngubu rufite ibibazo bikomeye uwagiye agerageza kwiga abana bajya kuramira n'ibigo byinshi bagiye bongeza amafaranga ugasanga icyo FPR yinjirije imbere muri Rwanda yimirije imbere ni business kurusha uko yareba inyungu z'umuturage muzumve ibigo bya leta ukuntu bimeze munumve none n'ibigo by'amaprive leta yazamuye ibiciro ushobora urenka Risedo Kigali cyangwa se RDK cyangwa se ibindi bigo uzasanga amafaranga umwana yishyura umwarimu atayahembwa none se umwarimu ufite umwana wiga aho ngaho ndabona ari kumbwira ngo ngire vuba ariko icyo nababwira nuko urubyiruko ruri mu bibazo urubyiruko rurahangayitse ariko icyo tugomba gukora byanze bikunze nuko tugomba gushyiramo tukibohoza kuko nicyo kizadufasha kugira ngo tubashe gukira iki gitugu n'ibibazo murakoze ndagushimiye Mwizerwa Silveri ireme ry'uburezi mu nkotanyi ryabaye ireme ry'uburozi urubyiruko no kurushyira ku burezi aho kurushyira ku burozi umutumirwa wacu usoza iki gice Kami Runyinya na Kami uranyumva ndabumva neza mwiriwe mwese kandi murakoze kumpa ijambo nagira ngo nunge mu rya bagenzi banjye ku byerekeye uburezi kuko ntabwo byumvikana ukuntu igihugu kirwa kirata kivuga ko cyateye imbere gishobora kugira uburezi bumeze kuriya batubwira ko bari mu mahanga tutazibera mu Rwanda bakibagirwa ko turi abanyarwanda kandi dufite bene wacu mu Rwanda kugira ngo hano nta muntu n'umwe ufite bene wacu mu Rwanda rero batubwira ibihabera dufite ababyara bacu bahigiye tuzi ibyo ibibazo bahuye nabyo tuzi amafaranga bagiye batanga mu mashuri amafaranga y'umurengera bakakubwira ngo batanga ibihumbi natwe hano mu Burayi tudatanga twavutse abantu babaho bate niba umwana umwe atanga ibihumbi bigeze kuri 50 ari umwana umwe hagati ya 50 n'ibihumbi 100 mu gihembwe mwarimu we ubwo adahembwa ibyo bihumbi 50 babona ko ibyo byagenda gute mwarimu muri information nabonye mwarimu ngo ahembwa hagati y'ibihumbi 44 na 50 wa 50 n'ufite bari mu mashuri ya leta wa 50 ngo n'ufite experience nini cyane nyine murabyumva namwe nyamara uwo bize kimwe amashuri angana nk'uwize iby'ubuganga barangije amashuri amwe no ku mwaka wa 6 amashuri yisumbuye ahera ku mafaranga 90,000 by'amanyarwanda kandi umwefirmiye kugira ngo yige yabanje kwigishwa na mwarimu nyine yabanje kwigishwa na mwarimu muri primaire aho kumva deje amafaranga baheraho ntaho ahuriye igitifu we akaba ahembwa amafaranga ahera nko kuri 70,000 bagomba ko mwarimu wigisha abo bantu bose ari umuntu uhembwa amafaranga make cyane atuma nose matagira n'umwenda muzima atagira uko bamwitaga kweto terma afite ubukene buhangayikishije ubwo se mu gihugu kirwa kitubwira ngo bafite ngo za inyubako za hatari za irangibaje n'ukuntu yitwa za arena za ibibuga by'indege ngo bagiye kubaka bakirwa birata ku banyamahanga
ubwo se bibwira ko bariratana iki se kandi abanyarwanda batiga ese abantu bazakoresha ibyo bintu nta bumenyi babifitiye bimaze iki mbona nta kintu bimaze kubaka ibyo bintu byose nta reme ry'ubuzima ry'uburezi rihari ari abantu bo mu gatsiko bonyine bari kwiga ariko ngira ngo umugambi wabo twarabutahuye kuko niba ari abo mu gatsiko bonyine bari kwiga mu mashuri meza biga mu mahanga cyangwa mu mashuri prive bashyizeho ni ukugira ngo bazazungure ababyeyi babo bari ku butegetsi ubu ngubu ibyo rero turabyanze ntabwo tuzabyemera nk'uko Idamange yabivuze kandi nk'uko ababyeyi benshi babibona ntabwo ibyo bintu dushobora kubyemera turi nk'abanyarwanda ndagira ngo rero wa mugani minisiteri y'uburezi ihindagurika nk'iki bamaze kugira abaminisitiri 15 mu myaka donc kuva muri 1994 kugera mu 2021 abaminisitiri 15 bagenda bahindagura ibintu byose mu by'ukuri turumva minisitiri w'uburezi w'ubu ngubu uriho ndumva ari umudamu yazatubwira icyo ateganya mu gihe kizaza urakoze ndumva nabampagarira aho ngaho urakoze cyane Kami Gloria Wishema adusomere komanteri aganirize abakurikiye iki kiganiro Gloria karibu si ikiganiro ni imyigaragambyo tubwire abari muri stade muri iyi myigaragambyo mu muhanda bafunze imihanda bari kutubwira iki urakoze Claude urakoze cyane komanteri zabaye nyinshi nta naho twahera tuzisoma zimaze kurenga 4,000 hashyushye hahiye mu byo washaka byose uko washaka kubyita kandi mukomeze mwandike guys thank you very much mwakoze kuza muri benshi komanteri rero ntabwo twabasha kuzibasomera uko zikurikiranye kubera ko ziri kwirukanka cyane ndagerageza kubasomera zimwe na zimwe ndi kubasha gufata inyinshi cyane ziravuga ati free Idamange amahoro Idamange harimo ivuga iti God say ko mwubaha abayobozi banyu ko ari nayo yabashyizeho ni nayo mpamvu mwese muzatsindwa miliyoni 12 z'abanyarwanda turi kumwe na Perezida Kagame turagukunda ubwo uyu nguyu ndi kubona uri kumwe na Perezida Kagame nawe n'uburenganzira bwe kandi niyo mpamvu twakoze manifestation no myigaragambyo byo kugira ngo twerekane ko imyigaragambyo ko buri wese afite uburenganzira bwo gushyigikira umuntu no gusohora ibitekerezo bye Rwanda Together rero turagushimiye ariko bibaye ngombwa wanabwira abo bategetsi banyu ko bagombye kubaha uburenganzira bw'ikiremwa muntu nuko buri wese yashobora gusohora ibitekerezo bye urakoze hari abandi bavuga bati uwo mwana yandika icyongereza ngo gumusondisa harimo ibintu umuntu atashobora gusoma neza Idamange free Idamange the Rwandan youth we are tired of PK Paul Kagame and his regime next sister the Rwandan youth we are tired of Paul Kagame hakaza izindi reka ndebe izindi nababwira ndabasha gusoma free Idamange ni nyinshi cyane ndikubona ziri kwegerana ziri gusaga noneho 5,000 ni byiza cyane mu bantu bamaze kuvuga twakomeje kumva ijambo urubyiruko Natasha abingeneye we yavuze no ku bubyeyi gushyira abana b'u Rwanda rw'ejo imbere dukomeze twese duhaguruke urubyiruko kandi twibuke ko urubyiruko ari rwo Rwanda rw'ejo abantu barakura bakavaho abasaza bakigendera n'abakecuru ariko u Rwanda rw'ejo nirutagira uburezi buhamye u Rwanda rw'ejo ntaho rwaba ruri kujya murakoze cyane rero kandi mukomeze mukurikire turabashimiye Claude Gatebuke ngusubisha ijambo Claude Gatebuke ndari mwambuye kubera ko uyu munsi twaje gushyigikira Madame Idamange yavuze reka nanjye noneho ngire icyo nongeraho mbashije gushima abantu bose badukurikiye cyane cyane abari mu Rwanda abatumirwa bacu bo mu Rwanda ntabwo twabona uko tubashima kubona muri kumwe natwe ikindi nagiye mvuga cyane yuko Kizito yamuje n'inshuti n'abavandimwe none nanjye ndimo ndarabareba
nkareba Gloria ntabwo nari nkuzi, bamwizerwa mwese turi kumwe muri studio, ntabwo nabona ukuntu shimira Imana kubona yaduha kugira ngo uyu munsi duhure muri iyi myigaragambyo turi ahantu hatandukanye. Ubwo rero nagira ngo nsabe studio mwaba munyumva kugira ngo twongere dushyireho ijambo Idamange yaba yaravuze. Murakoze. amubwira ati wantera hamwe, nyamara ntabwo bivuga ko abanyarwanda bose bari mu gihugu bishe. Mw'abanyarwanda mwe ntitukajye ducira abantu imanza ngo tuvuge ko abantu bose ari abagome, twirengagije yuko hari n'abaduhe turiho kubera ko badufashije. Ugasanga iturufu ya jenoside mu Rwanda yabaye iturufu jenoside yakorewe Abatutsi, inzibutso bakazisura, amadevize agatambuka mu Rwanda ya jenoside yakorewe Abatutsi, imibiri y'abacu igacuruzwa, nta nubwo ndi butinye kubibabwira. Nyamara twebwe abaresikape tumeze nk'abasubijwe inyuma n'amateka, nta n'utwitayeho. Yego Farije yaratwishyuriye, ariko se wakishyurira umwana wawe wowe uri umubyeyi ukamwishyurira atagira umwenda wo kwambara, ukamwishyurira ishuri atagira itike imujyana ku ishuri akazarigera hasi, barangiza bakicara ngo abana ba Farije ngo nabaswa, ngo abana ba Farije ngo nibo batajya bamenya ubwenge, ngo ni ibicucu, ngo kubera ko ngo bati ngo bigire ubuntu. Narabyumvaga umujinya ukanyica cyane, ariko nkabyo icyo nakora, ahubwo twagira ku bwenge. Fata umwana wawe wabyaye umushyire kwiga muri ziriya kondisiyo, atagira umwitaho, atagira umureberera, atagira umufasha, hanyuma urebe ko yiga ishuri akayishura. Twagira ku bwenge. Iyo turufu mukayirisha tukayumva twe tugashira mu mitima, abapfakazi inzu zibagwaho, incike inzu zubakiwe, harubakiye inzu zitagira fondasiyo, zituye fondasiyo y'ubutafari, nyuma y'imyaka ingahe ukaba burahirimye. Abenshi inzu zabaguyeho, abenshi inzu zabo zarahirimye, ariko nyamara imibiri y'abacu icuruzwa mu nzibutso zitandukanye, birirwa bavuga jenoside, dore ko ni ikintu kitakubayeho. Twongeye kubashimira cyane abakomeje kudukurikira kuri YouTube, namwe turi kumwe hano muri studio. Nyamara ntabwo bivuga ko ubwo mwabibonye ko ijambo rya gatatu cyane rihaye, tukaba tugeze mu gice cya gatatu. Imyigaragambyo irakomeje, nkumbuye hari umutumirwa witwa Mukankusi waje aradushyushya, none ndagira ngo ndebe muvandimwe Ariane Mukunde nte, niba uri kunyumva ushobora gukuraho mikoro. Garura imyigaragambyo dusubizemo, abantu barashyushye bari kuri YouTube, natwe muri studio dushyushye. Urakoze, ijambo ni ryawe. Okay, urakoze Mireille. Ngiye ndi hano sinzi gushyushya urugamba kuko ndi hano nk'umucikacumu wa jenoside yakorewe Abatutsi, hanyuma nkaba mpari kubera ko Idamange ni umucikacumu wakorewe jenoside y'Abatutsi, yaratotejwe. Nyuma y'ibyo yavuze, umuntu ashobora kutemera ku byo yavuze, ntubyemere, ariko ibyamukorewe njye nabyita torture psychologique. Nk'umuntu nabuze ikinyarwanda nabivugamo, nabyita torture psychologique, nk'umwana w'umucikacumu watakaje abantu. Aho nabihera mbivuga ni ukuntu ibyo bamubwiye. Hari umuntu wo muri association wavuze ngo Idamange ngo ntiyagombaga kuvuga kuri jenoside, ngo ntawe ahagarariye nk'umucikacumu. Ndagira ngo mbabwire ko nanjye ndi umuresikape de jenoside, hano ntari ku giti cyanjye, nta muntu mpagarariye n'umwe, ariko mfite uburenganzira bwo kuvuga kuri jenoside kubera impamvu n'iyi. Jenoside ni ubwicanyi ndengakamere bureba isi yose. Jenoside ntishobora kuba umutungo bwite w'umuntu, w'abantu, w'igihugu, ntibishoboka. Jenoside ireba abantu bose, na jenoside y'Abatutsi yakorewe Abatutsi ireba abantu bose. Niyo mpamvu buri muntu wese afite uburenganzira bwo kuyivugaho. Namwe hano mwese aho muri mufite uburenganzira bwo kuyivugaho, mukayirwanya, mukarwanya abayipfobya, mukarwanya n'abayihakana. Ariko kuyihakana mvuga no kuyihakana bya nyabwo, ntabwo ari byo bahimbira umuntu.
ndabaha urugero nanone hari umuyobozi mukuru wa CNLG witwa Bizimana yaravuze ngo banyarwandakazi ngiye kubabwira ibyo yavuze noneho mwebwe muri abacamanza murebe niba ibyo yavuze ari gukoresha jenoside nk'iturufu ya politiki. Ndabisubiramo, gukoresha jenoside nk'iturufu ya politiki. Ntabyo mvuze, mwebwe abanyarwanda nimwe bacamanza baraza kubyibonera. Yaravuze ngo abacikacumu banenga FPR ngo ni babi cyane barapfobya jenoside, ahubwo ni n'ababi kurusha abajenosideri. Mwibaze ko maze kuvuga ko jenoside ni ubwicanyi ndengakamere, bivuga ko wayikoze w'umujenosideri nta kindi cyaha kirenze icyo ngicyo. Iyo umukuru wa CNLG yavuze ngo umucikacumu unenga ishyaka rya politike ngo arenga abajenosideri, ashatse kumwita ko ari umujenosideri urenze abandi bajenosideri. None kandi FPR kugenda kuri multipartisme, umuntu ashobora kunenga ishyaka. None kuki umucikacumu atotezwa adafite uburenganzira bwo kuba yaninga parti bakamwita umujenosideri? Ikintu kirenze yicwa rubozo ku mucikacumu nk'icyo ngicyo ni iki. Ikindi nababwira, Idamange baramufashe bamukuraho ubwoko bwe mu bihumbi birenze 1800. Abazungu baraje bapima izuru, bashaka kutugabanya ngo hari abatutsi hari n'abatwa, bapima izuru. Hari umuntu mu Rwanda uri hafi y'ubutegetsi wafashe Idamange afata mu maso he arahakinagaza kugira ngo bamwaka ubwoko bwe. Mwibaze turi mu gihugu kivuga ko amoko reka nta yari ngo no turagatsindwa nta moko ari. Liane wari utangiye kuzamuka, aho niho nashakaga ko tugera. Urakoze cyane kunsubiza muri ya spirit. None rero ubwo jenoside uduhaye akantu keza na hashtag bifate ashyira kuri Facebook ngo jenoside ntabwo ari umutungo w'umuntu bwite, ntabwo ari propriete yanyu, murekeraho kuyigira mwigihane ngo ni inyundo badukubitisha. No thank you. Ubwo rero jenoside ni ibyago byagwiriye abanyarwanda. Nubwo Idamange yakugiye abacikacumu, ariko ntabwo ari bo bonyine duha ijambo kuri iki kintu. Nagira ngo mbaze Ruhumuza mbonye umutwe muri studio uri kunyumva? Ndakumva cyane Mireye. Gira icyo uvuga nawe kuri iyi ngingo. Urakoze cyane. Urakoze cyane kumpa ijambo. Nanjye nagira ngo nunganire Clarisse ibintu amaze kuvuga. Icyo navuga gusa nagira nongere mvuga iryo jambo Jean Damascene Bizimana akunze gusubiramo, aho avuga ati ngo umucikacumu wa jenoside yakorewe abatutsi ngo ugira icyo anenga FPR, yakoresha amagambo atandukanye cyangwa kuvuga ngo usebye abahagaritse jenoside, ariko ngo ugize icyo anenga FPR ngo ni mubi kurusha n'umuntu wakoze jenoside. Iryo jambo rwose no kuritekerezaho cyane. Ngewe mbona impamvu babikora kuriya bagatoteza umucikacumu wese ushatse kugira icyo yanenga kuri FPR. Impamvu nuko ku imyaka 27 FPR maze gufata ubutegetsi yakoze narrative ishingiye ku bacikacumu. Ngewe mbona ibafashe bugwate kugira ngo barwane urugamba rwa FPR. Uko umuntu avuze ngo FPR yakoze ubwicanya hana, bakavuga ngo yakoze ikosa iri niri. Nejo ubundi mwarayibonye muri Parlement Européen bavuze ukuntu bashimutse Rusesabagina. Parlement y'abanyarwanda barandika bati baravuga bati barimo barapfobya jenoside. Uko umuntu avuze ngo bahemukiye umucika, uko umuntu anenze FPR akavuga ngo abarimo arapfobya jenoside. Rero ngewe icyo navuga gusa nuko mbona bibabaje ko bakomeza gufata abacikacumu nk'ingwate kugira ngo bashumurize abandi banyarwanda akaba aribo bakoresha mu rugamba rwo kwirengera. Kandi twebwe nk'abanyarwanda tuzi neza ukuntu ingaruka za biriya bintu byo gufata abantu ukabashyira muri kaze ukagira ngo bajye kurengera ubutegetsi kandi atari rwo rugamba rwabyo. Icyo nasaba rero abanyarwanda mumbari nuko hari mfite ibitekerezo byinshi cyane kandi igihe ni gikeya, ariko icyo message naha abanyarwanda n'abacikacumu nuko tukwiye gushyira ubumuntu bwacu imbere. Buri muntu wese afite ibintu nk'igihumbi, ibintu bibiri, ibintu bitatu bimuranga. Rero ntabwo umuntu akwiye kwemera gufungiranwa muri kaze iyo ari yose, ahubwo tukaba tugashyira ubumuntu bwacu imbere, tukanga kandi buri muntu wese ushaka kudutanya na mugenzi wacu, kuducamo ibice, abo bantu tukagomba kubashyira mu
mu kato kubera ko tuzi neza aho bituganisha. urakoze cyane Ruhumuza kuba mufashe uwo mwanya. Nagira ngo mbaze Tabita niba arimo aranyumva ushobora gushyiraho video na audio. Tabita nagira ngo udufungire iki gice twavugagaho cyo gutabariza abacikacumu ndetse n'abandi bantu baburirwa irengero mu Rwanda dusigaye tubona bikabije. Tabita waba unyumva? Ndabumva Mireille, ntabwo munyumva? Ndakumva, urakoze cyane, ijambo ryawe. Okay, murakoze cyane, ndabashimye kuba mwantumiye kuza muri iki gikorwa cyo gutabariza umuvandimwe Idamange Iryamugwiza Yvonne. Munansaba kugira icyo mvuga kubyerekeranye n'itotezwa, agahinda, akababaro abacikacumu barimo cyangwa se turimo, kuko nanjye ndi umwe muri bo. Babwire kuva jenoside yarangira muri 1994 navuga ko abacikacumu bakomeje gukorerwa jenoside kugeza muri uyu munota. Natanga ingero ni nyinshi. Abacikacumu barishwe kugeza muri uyu munota. Mvuge Victor Bayingana, ese mvuge Kabera Siye, mvuge Rwigara na polisi, mvuge umucuruzi Nzovu, mvuge se Kabenga Pina, ese mvuge Mucyo Jean Dodier, Rwabukamba bavuze ko yirasha amasasu menshi mu mutwe, mvuge se Padiri Karekezi, ese mvuge Majoro Kayitare, Christine Ribagiza, mvuge se Nyamata Jean Paul, ese mvuge Kizito Mihigo. Maze bantu mwese muri hano muri aka kanya muri turirire rimwe. Ako na gatonyanga mu nyanja. Idamange yavuga batarapfobya jenoside ari mu bayirokotse. Turabyamaganye. Twamaganye FPE ikomeje kudushinyagurira. Twarabuza abacu, jenoside yaradukuyemo abacu, ariko umacikacumu yahaguruka akavugira abandi bacikacumu bene wabo bakomeje gutotezwa batarapfobya jenoside. Jenoside muzisi, jenoside yabakorewe se. Reka mbabwire ikindi, ntabwo ari ibyo gusa. Jenoside irangiye basubiye inyuma bica n'abayirokotse. Jewe ndi umutangabuhamya, bishe musaza wanjye n'umuhungu we bari bayirokotse nyuma ya jenoside. Arangiza bati murapfobya. Bafite za vuvuzera ziri hariya bakoresha, zirirwa zivuga, zitwa za Tom Ndahiro n'izitwa za Bamporiki n'abandi nk'abo. Birirwa batujomba, badukora mu gisere kitarakira. Umubyeyi Idamange yahaguruka yavuga baturapfobya, maze bafashe amagufa y'abantu baravangavanga, barabanza barayafata, barayasiga, barayanogereza, bayamanika mu birahure, bayagira umutako. Ayo ni amagufa y'abacu. Murakoze cyane Tabita. Ubwo uratubwira ngo nawe mucikacumu ujye uvuga ngo FPR yarukurokoye none ntabwo wayinenga. Werekanye utweretse ko abacikacumu nabo batari immune muri ubwo bwicanyi FPR ikora, ko nabo bagerwaho. Upfa kutemeranywa na FPR, nawe ni wowe ubukurikiyeho. Nyamara ntabwo ari bo bonyine, kubera ko turabizi baze n'abayisenga. Twabuze mu mwaka ushize, twagiye tubura abantu benshi cyane. Bahati ntabwo ari umucikacumu, ariko FPR iri hano kugira ngo irigite buri munyarwanda wese waba ushaka kwinenga. Murakoze cyane rero Tabita, rwose turakwihanganishije mu buhamya uduhaye. Abo watubwiye bose n'imiryango yabo turayihanganishije, ariko kandi namwe mwese banyarwanda icyo ni icyitegererezo cyo kubereka ko nta muntu uri immune kuri ubu bwicanyi. Uyu munsi ni nge, ejo ni wowe. Babashwe no kubona abanyarwanda batabayeho neza, batishimye, badafite uburenganzira. Niyo mpamvu navuze ntabwo ndi umwanzi w'igihugu, sindi n'ukirwanya, nubwo ndi buhaguruke mu kabinyita, ariko ntabwo ariko biri. Gusa njye ntabwo mfite ubwoba cyane ngo mperanywe nabwo. Ntabwo ari uko ntari umuntu, kuko nta nubwo ndi ikihebe, ntabwo
ntabwo waba ikihe uri umubyeyi ufite abana bane upfuye hari benshi bababara hari n'ababaye imfubyi cyane ko mbitinya njyewe nabayeho ndiyo ndabitinya rero ariko mu kubitinya ntabwo byari kumeza mu mfuruka ngo nkomeze guceceka mbona n'abandi banyarwanda bagenzi banjye barengana byananiye kwihangana nyine ubwo mubyihanganire namwe mubifate uko mubyumva mukora icyo mushaka niba ushaka munansanze rwose n'uyu munsi munani ntware mwafunga mwampindira ibyaha mwangerekaho ibindi byose ndabyiteguye uyu munota naho mwanyica ariko ndangije inshingano numvaga mu mutima wanjye zindya zo kuvuganira abanyarwanda zo kuvuga ukuntu abanyarwanda bababaye zo kubamenyesha ko nubwo tubasekera ariko tutishimye ndabashimiye studio nshimiye n'abafite iki kiganiro nanone ubwo dukomeze iki kiganiro Patrick Habamenshi ni wowe twagira ngo ukomeze iyi myigaragambyo niba utwumva karibu mu kiganiro karibu mu myigaragambyo sinzi impamvu nkomeza kubyita ikiganiro. Murakoze Gatebuke, murakoze rwose kandi ndashimira abantu bose bavuze mbere yanjye kuko mwese mwagiye muzana wa muriro dukeneye. Iki ni igihe cy'umuriro dukeneye, umuriro twinjiramo ukadutwara twese tugatwarwa tugahaguruka. Ubu naringiye kuvuga ku bumuntu ariko ndabanza kubabwira ku bunyamaswa kuko burya iyo umuntu yabuze ubumuntu bwe hari abavuze ngo iyo wavuye washizemo ubumuntu uhinduka ikintu. Oya, ikintu burya ni urukweto, ni telefone, ni imodoka, ni ikirahuri, icyo ni ikintu dufite mu Rwanda ni ubunyamaswa. Bwa bunyamaswa butuma umuntu bagutuma ngo genda ufata uriya muntu umujyane muri kasho ujye kumwica ujye kumunyonga n'iwabo batazigera bamenya aho ari. Ubwo ni ubunyamaswa, ntabwo ari kuba ikintu, ni ukuba inyamaswa. Rero ikintu mpora nibaza hari ubwo iyo tugiye tumenya aya makuru no mu Kinyarwanda dufite uburyo tuvuga ibintu ntumenye neza ukuntu ari bibi tukavuga ngo umuntu yaburiwe irengero. Buryo wamujyanye abaza aho yamujyanye, nitwe tuba twamuburiye irengero ariko uwamujyanye aza aho yamujyanye kuko aho hantu hatagira irengero ntihabaho. Bafite aho babajyana he? Uko tumenya amakuru y'umuntu waburiwe irengero washimuswe niko mpora ntinya ko ubumuntu bwanjye nanjye buzanshiramo kuko uko numvise ayo makuru numva ashatse kubibuye kugira ngo ntabitekerezaho, kugira ngo ntibaze aho bamujyanye, kugira ngo ntibaze ibyo bamukoreye. Ariko nindeka kubyibazaho nzaba nabaye cya kintu twavugaga. Ngomba gukomeza kubyibazaho, ngomba gukomeza kumva mbabaye igihe cyose nzamenya ayo makuru kuko nibwo bwonyine niko kuntu konyine nzakomeza nkagumana ubumuntu bwanjye. Dukomere ku buntu bwacu banyarwanda, ngenda bibasabye dukomeze ku buntu bwacu ku buryo ibintu byose ducamo politike ziraza zigahinduka hakaza izindi, ariko mu mbabarire dukomeze tuba abantu. Tureke kuba ibintu, tureke kuba ibikoresho, tureke ko ubunyamaswa bwororwa muri twebwe. Kandi ubunyamaswa buri kwinshi, nababwiye abo ngabo baza bagashimuta abantu bakabajyana iyo tutazi, ariko hari na bwa bunyamaswa bwo mu rurimi nabwo turabufite bw'abantu bagenda no mu ntoki bakagenda kwandika muri chat bitutsi. Ubwo ni ubunyamaswa, tubireke tugaruke mu bumuntu. Ubwo bunyamaswa bwo gutukana hari abo Tabita yavuze mu mazina simbasubiramo, ni ubunyamaswa. Bagaruke mu bumuntu, dukomere ku bumuntu banyarwanda kuko nidutakaza ubumuntu ntabwo tuzashaka ubugarura. Bwo buzaburirwa irengero ku buryo natwe twese nta n'umwe uzamenya aho ubumuntu bwacu bwagiye. Tubugarure, tureke ko ubumuntu bwacu bushimutwa, tureke gutekereza kuri aba bantu bose bajyana. Kandi n'aba ngabo babatwara nibo bagifite ubumuntu, bazaze batubwira aho babajyana, bazaze batubwira aho babajyana, nabo bazagaruke mu bumuntu.
ubwo rero nta kindi mbabwira iminota yanjye irashiranye nayo gukomeza nkavuga kuko iyo utwawe nta kintu gishaka kuguhagarika ariko computer iraza kumpagarika nindeba nabi ubwo rero dukomezanye umuriro dukomeze duhaguruke tube nka idamange tugarure ubumuntu ubwo bumuntu buduhagurutse tugende turwanye iki gitugu murakoze ndagushimiye haba menshi tugitangira ikiganiro habaye ko haje abantu bavuze kuri covid-19 haza yavuga nti aba bantu ko bari gutwika bagakurikiraho biragenda gute biraza hakurikiraho ba Natasha ndavuga nti wasanga mu Bubiligi kwa kundi Damange yatwohereje ngo buri wese abe idamange aho ari ndavuga nti uwo Bubiligi arabonetse haraza buri wese akigira idamange aho ari ibyo nibyo yari yadusabye kera nigeze kujya mu bukwe abagabo barahaguruka bavuga amajambo buri wese aravuga ndangije kira hejuru boko ndavuga nti nimureke na papa avuge turangije abantu mwabonye Theoneste uri ku mutima wacu kuko tutabonye n'abandi tutabashije kubana namwe bari bari ku gahunda mwatubwiye impamvu kandi turabihanganishije bamwe abandi turi kubatekereza ariko rero aho niho nari mbabwiye ngo na papa mwamuhaye ijambo ubwo twarebye turavuga tuti none se ko barangiye abantu bagifite inzara n'inyota yo kumva muri iyi myigaragambyo umuntu witwa Gatanazi yaba ahari Gatanazi waba uri kumwe natwe Etienne Gatanazi arahari kwa kundi mu bata ijambo ndahari mwakoze cyane kumpa ijambo ndishimye kubona abanyarwanda benshi ubusanzwe ntinya kuvugana nabo kubera ibibazo bimwe na bimwe nka biriya Damange yavuga ariko bigeraho nkavuga noneho reka mbivugire kuri YouTube n'ushaka ndabizi ubu Tom Ndahiro arabyuka Twitter ifashe muri Amerika niba ikorera muri Silicon baraba yayibambwe ariko ikintu kiriho nuko ibintu bya liberté yo kuvuga hano mu Rwanda igituma ubona umuntu ashobora gusohoka nka kuriya nka Damange akavuga kuriya umuntu utaruzwi si umunyamakuru si umactiviste nyuma y'iminsi 3 akabaye umactiviste nuko liberté yo kuvuga irafunze cyane irafunze ku buryo abantu nyine bisanga babaye yavuze ibintu nka kuriya rimwe akanavuga ndagira ngo tunavuge cyane noneho niba tunigaragambiriza Damange duharanire ubutabera bwe urabona Damange mu minsi mikeya aratangira kugezwa imbere y'ubutabera ariko aragezwa imbere y'ubutabera hejuru y'iki kintu kubera yagezaho anavuga ibintu byatumye ubutegetsi hano bugenda bukajya kumufata amagambo yari aremereye cyane ariko icyo kintu cyatumye bivuga nuko abantu batajya bareba ngo yabivugiye iki yabivugiye ibintu by'uburakare bwo kubera ubuzima abantu hano babamo basanga umuntu aravugira mu matamatama ngo ngo Damange yaratuvugiye cyangwa umuntu arakubaza ngo ariko ngo Gatanazi ngo biriya ngo uburyo ukora itangazamakuru ngo wowe na ba Theoneste ngo buriya nta bwoba mufite ariko kuki abantu bagomba kugira ubwoba donc n'ubu abantu hano bahora bambaza ngo hano dahere hano ndi kumwe n'abantu njya nsura none ibibazo bikavuka ngo ujya kwa Victoire gute ngo ujya kwa Bernard Ntaganda kubera iki se ntagomba kujyayo kubera iki ntagomba kujyayo ahubwo abantu babimbuza ko ari bo bafite icyaha ubwo rero abantu mwaba muri hanze ababa mu Rwanda bumve ko igihe kigeze ko liberté igerwaho niba tunaharanira rero ko justice pour Damange ibaho yenda habeho niyo hashtag rwose abantu bagenda barebe n'icyatumye umuntu agera hariya akaba yavuga n'ibintu wenda rimwe na rimwe bitariho nka ishimwe normal naramubajije ngo mfasha wowe uri mu myigaragambyo umfashe ndamubaza nti uvuga iki nko kuba Damange yavuze ko umukuru w'igihugu yapfuye aravuga ati ntabwo Damange yari yavugaga ko umukuru w'igihugu yapfuye yavugaga ko birambiranye hari uko hakenewe ko agaragara ubwo rero ni ibintu bikomeye muri aho ntabwo wenda muzi hano ukuntu mu butabera bizagenda ariko ni amagambo akomeye niba munasenga mugomba gusenga ko mu butabera Damange bizamukomerera ikintu nka kiriya ni ikintu kiremereye ariko kijya kuremera byagenze gute
ubwo rero ni ukuvuga ngo hano agiye mvuze nk'umunyamakuru ni uko tuhora kuri menace ukumva umuntu Tom Ndahiro umuntu abantu bose CNLG iravyuka ngo umunyamakuru apfobeje jenoside kubera iki nagiye mpijambo umuntu abantu bavuga ibintu badakunda urumva ubwo rero sinakwizimba mu magambo ariko icyo navuga nuko hano mu Rwanda hakenewe liberté kandi harimo na liberté y'itangazamakuru kubera ko niba abanyamakuru bazwi bashobora kuvuga batarenga 12 ubwo mfuye kugira gusa kugira na arondise par excès ni bakeya cyane ibyo bintu bigomba kurangira murakoze cyane murakoze Etienne Gatanazi bari kunyandikira abantu turi kumwe muri studio wari kuwamuretse agakomeza akavuga ntago mbyanze rwose nanjye namwumva ariko nanone baravuga ngo fair should be equal so urakoze cyane ubwo tuzagirana ibiganiro nawe natwe turahari uzadutumire ubwo tukaba tukiri mu bantu babandi ba papa nawe arashaka kuvuga bivuga ngo ntabwo mwababonye kuri iriya contact ariko nabo turi kumwe mukashira mvuga akantu gato ego ndashaka gutangira ikiganiro cya diaspora diaspora muri rusange diaspora irimo mbonye umutwa irimo na ambassadeur y'u Rwanda mu yes bambonye umutwa bumvise ariko nta jambo bafite muri aka kanya n'ibyo urifite mukashema banyumva bitwe nta kibazo rwose urakoze mukashema Esperance mwaba munyumva ndakumva Mimi ijambo ni ryawe urakoze Mimi urakoze cyane Gatanazi ko nufasha aka kanya ndewe cyane ndavuga ku kintu cyitwa gupfobya ninde upfobya jenoside kurusha Tom Ndahiro ni mahirwe ntabwo nzizira ndizi neza ninde upfobya jenoside kurusha Bizimana wibereye mu Faransa utazi ko jenoside yabaye yigeze kuvuga ngo ndi mubi kurusha abakoze jenoside Bizimana stop jenoside ntuyizi waje uyizamukiraho uyikiriraho none urimo urabyinira ku bacu twavuze ubucamanza baravuze ngo idamange ngo ni umusazi ibitaro by'abasazi bazayibanzemo na Tom Ndahiro na Bizimana niyo bakwiriye kugenda bakanywa iriya miti bakabavura mu mutwe kuko bafite igice kimwe cyo mu mutwe kidakora please ntabwo dupfobya jenoside turayizi jenoside yakorewe abanyarwanda njye niko mbibona twayibayemo turayizi tuzi ko yagenze tuzi n'ibyari byo abanyarwanda twari mu Rwanda ni twebwe tuzakora ubumwe n'ubwiyunge bisubiremo ni twebwe tuzakora ubumwe n'ubwiyunge ibintu twayibayemo ibintu twabikuriyemo twarabanaga ariko muze dushyire hamwe uko twabanaga twigishe abantu kubana twigishe abantu umuntu ikindi simbarangire baravuga ngo ubucamanza njye mba mu gihugu cy'Ubuholandi ni muze tugera he twese tujyaneyo Kagame n'abariya ba Mahirwe n'aba Tom abo bose nibo bakwiriye kujya mu nkiko nibo bakwiriye kuregwa n'abicanyi Tom Ndahiro ntazongere kuvuga ngo interahamwe nta nterahamwe imusumbye mbivuze mpagaze ku maguru yombi azajya kundeka mumbabarire niba nabyiza murakoze cyane Esperance hari undi muntu nawe sabi ijambo abenshi ngo tumuzi tumwita bombori nyamara yitwa Mukunzi Rubens waba uri kunyumva hano muri studio urakoze cyane Mimi sinzi aho ndibuze kuza guhera nakurikiranye imyigaragambyo kuva yatangira ariko nagira ngo mbasabe munyemerere kuko ntabwo ndibuze gusubira mu magambo meza yagiye avugwa n'abantu batandukanye njyewe nagiye ndeba mu by'ukuri uburyo muri iyi myigaragambyo twahuye turi mu moko yose y'abanyarwanda twahuye turi abagabo turi abagore beza
turi urubyiruko turi abakuze murebe ukuntu turi beza murebe ukuntu idamange ari mwiza idamange bagezeho baravuga ngo nta nubwo ari umucikacumu none rero ntabwo njya muri disikuru ndagira ngo mbakoreshe umwitozo umwe abari muri tekinike munyemerere mufungure mikoro zose ndavuga ijambo turisubiremo twese kandi mubinyemerere turikore tuzamuye akaboko mubinyemerere kuko uyu munsi ni umunsi wo gukora impinduka igamije u Rwanda rwiza tugiye gusubiramo Rwanda twagiye 1 2 3 Rwanda rekura idamange Rwanda rekura idamange Rwanda rekura idamange Rwanda rekura idamange Rwanda garura abahati Rwanda garura abahati Rwanda tanga ubutabera Rwanda turarambiwe murakoze cyane amashyi imire cyane n'abantu bari muri iki gikorwa barengeje 5,000 abohereje ubutumwa ndagira ngo mbabwire ko uyu munsi ni impinduka iri gukomanga igihe twaboraga Kizito benshi muri twebwe twararize nyuma y'umwaka mu birebe idamange n'abandi bantu benshi bagiye bavuga ibitagenda neza mu Rwanda bagiye babifungirwa abandi barabizira turi hanze y'u Rwanda atari uko twanze kuba mu gihugu benshi muri twebwe twiswe ibyitso twiswe interahamwe twiswe ibigarasha twiswe amazina mabi abaho uyu munsi ni umunsi w'uko abanyarwanda tubumwe murakoze cyane idamange vive idamange vive idamange vive mwebwe mwese muharanira ko u Rwanda twongera kuba umwe mwakoze cyane thank you Bombori reba iyo nagusaba ijambo muhe papa ijambo ako kantu ndakavuze free idamange garura abahati nta abandi ntago ari uko twabibagiwe ariko bo dusa nk'aho amaso yaheze mu kirere ntabwo namwe nabo tubibagirwa urakoze cyane bombori ngura umugore mwiza nabonye abagore barahagutse watubwiye ngo hano twicaye turi abagabo n'abagore beza uri umugore mwiza urakoze cyane hano undi mudamu bajya bavuga ngo ni impanga yanjye nagira ngo aze tujye mu kiganiro hamwe batazajya bagira ngo ndi umwe akabundi eme bamukunde waba uri kunyumva eme nashakaga kukwibira ijambo uri kuri mute ageze nakize ndi kuri mute komera mpanga yanjye ndakuyambiriye cyane ndakuyambiriye cyane nagira ngo kandi nshimire abantu bose bakuru banjye we ye baba we basaza banjye we ye baba we batonto abahongre abatata mwese reka mbayambire mbahobere mbabwire ni murakoze nishimiye kwicarana namwe hano muri aka kanya rwose nagira ngo mbashimire ku byo mwavuze byinshi jewe nagerageje kwicara nihingamo amagambo y'ikinyarwanda nabasha kubabwira sinabashije kuyafata mu mutwe ntago ndi umusizi nk'abahati nakwifuza yuko aba musaza wanjye ndashaka ko bamugarura kugira ngo nkomeze mwigireho ikinyarwanda nakomezaga kumwigiraho mwigireho mu bisigo yakomezaga kuvuga ndashaka ko bagarura idamange mukuru wanjye nkomeze mwigireho ubu muntu afite kuvugira abantu bose aho yabikuye ndashaka kugira ngo agaruke kurera barumuna banjye asize barumuna banjye basaza banjye abatoya asize mugarure idamange libere idamange ndabibasaba none rero ntabwo ndi bubashe gusoma ibyo nanditse byose ariko ngiye kugerageza munyihanganire igihe nikigera mugomba gukupa mumbwire reka ngerageze nagira ngo mbabwire kubera igituma nkunda kuba umunyarwandakazi nagira ngo mbabwire ibyo nise basabira ibyo nise gusigasira umurage wo gutabarana babwira nti gutabarana gutabariza gushyigikirana si iby'ubu mu muryango nyarwanda
bambwiye ko abanyarwanda bamye batabarana mu byiza no mu bihe by'amage. Nabibonyemo indangagaciro n'umurage mwiza twagombye gusigasira kuko uwo murage umpishema byo kuba nitwa umunyarwandakazi. Yemwe nabibonye kuri Idamange ndetse n'abandi bose baduteranirije aha. Igihe babonye akarengane bakanga kugaceceka bakakavuga bativuga ubwabo, ahubwo bavugira buri munyarwanda wese ahari hose. Bakaba imfura imwe bavuga mu muco nyarwanda ariyo ngo imfura ni iki, ngo niyo musangira ntigucure, mwajya inama ntikuvemo, waterwa ikakuburira, wapfa ikakurerera, kuba ukize ntusuzugure ukennye, kandi ngo wasonza ntiwibe. Banyarwandakazi, muri ibyo byose niki mutabonye muri Idamange n'abantu bose badutereranije hano? Nagira ngo mbabwire ikindi nuko nje kubwanjye numvise bamvugiye, numva banavugiye abatagira kivurira baheza ishyanga kandi bafite igihugu. Murabaza abo ndi kuvuga, niba abana bose twese twibagirwa bari mu mashyamba hirya no hino, bakiri mu nkambi, bakirwa impunzi, ari abanyarwanda kandi bafite igihugu. Njyabo bana barambabaza. Nagira ngo mbabwire ko bambabaza ko niyo parikuru ya benshi twagendanye, twagize Imana tugakira. Nagira ngo rero mbabibutse n'abo bana badashobora wenda kutureba ko badafite niyo credit yo kugira ngo bakurikire n'imyigaragambyo, banamenye ko hari na Idamange wabavugiye. Nanone rero nagira ngo mbabwire yuko binyibutsa ko nk'abanyarwanda baba bari mu Rwanda cyangwa hanze y'u Rwanda, aho bari hose, ko tudapfana amoko, tudapfana akarere, ahubwo dupfana ubunyarwanda. Ikibiruta byose dupfana ubumuntu. Banyarwanda dupfana ubumuntu. Abamenshi yabivuze neza n'abandi bose babivuze, ko nongere mbyibutse, dupfana ubumuntu. Idore yindi mpamvu duteraniye aha. Ubumuntu ni yindi mpamvu duteraniye aha. Aho mutubona twese ngo dutabariza abanyarwanda, byagombye gukorerwa buri munyarwanda wese uri mu karengane, mu byago cyangwa se mu kaga. Tukanga ko buri munyarwanda wese umunyarwanda wese ukoresheje uburenganzira bwe bwa muntu abizira, akicwa, akagira igicibwa mube no mu gihugu cye, kandi kuvuga icyo atekereza abihererwa uburenganzira. Nagira ngo mbashimire uyu muvugo nzawubavugira nitonze. Murakoze. Uzawutwandikire uwushyire kuri YouTube. Urakoze cyane, twakunze ifoto yawe. Nabo mwajyanye kwigaragambya mwese mwarakoze cyane, twakunze iriya kuri Idamange. Urakoze cyane Aimé. Murakoze namwe kwigaragambya. Urakoze. Abantu babaramukije cyane, message ziri kugwa ari nyinshi, ntabwo dushobora gukurikira uko ndi kubibona. Message zigeze ku 5,200, murumva ko zose tutazisoma, ariko sinzi namwe niba icyuya kiri kubira nk'uko iwanjye kiri kubira, kubera ko message ni nyinshi, ni nziza cyane. Harimo bakeya badafite ubupfura baje bakatukana, ariko ntacyo twabatwara natwe. Nabo sibo uburere barabubuze, ariko tubarenge kandi dukore neza. Murakoze. Ijambo ni ryawe Mireille. Merci beaucoup, batwigishije ubumuntu uyu munsi. Nukuri mureke duhorane ubumuntu. Gustave Mbonye umutwa wabunyumva mbere yuko dufunga ikiganiro nge na mugenzi wanjye kuri Dubai, ukaba wagira akantu gato yuvuga. murakoze kunsubiza ijambo. Ongera ngo ni igihe cyo gushimira cyane cyane abari mu Rwanda bitabiriye iki kiganiro. Ngira ngo twerekanye ko abanyarwanda bashobora kugera ku bintu bikomeye. Murandasi internet yaradufashije, donc twerekanye ko dushobora guhuza abari mu Rwanda n'abari hanze. Babimenye rwose, tubari inyuma, turabashyigikiye. Abari muri société civile, abari muri politike bigenga, ntimuzacike intege, tuzabashyigikiye uko dushoboye kose. Iki kiganiro kibereke n'abazashobora kugera kuri Yvonne Idamange, mubwire ko twamwumvise kandi tuhari, tuzatenguha. Rero kugira ngo sezere mpite dusubiza na Etienne, ahantu yavuze ko ashaka kuzakoresha ikiganiro, turahari rwose. Igihe uzashakira cyose
kandi uzakomeza ugize n'ibiganiro byiza cyane ukorera mu Rwanda. Murakoze mwese n'abandi muba hanze, isi yose twayijegeje, ubutumwa buragira hahandi ndama ngifuza kuwugera. Ndabashimiye abambasubije ijambo. Murakoze. isi twayijegeje kandi ntabwo tuzahuranwa n'agahinda. Nibyo buri munsi haza ikintu buri munsi ku wundi gituma tuzana amarira. Wa mwana nise impanga yanjye mwabibonye ko uyu munsi yamfatiye umunsi wo kurira, ntabwo ngende burire uyu munsi. Ntabwo ari uko biba biteye isoni cyangwa ikindi, ahubwo tujya tugira n'igihe cyo kwishima. Ntabwo uyu munsi ndi burire kuko nahuye n'abavandimwe muri iyi studio, twabanje kuganira tukaramukanya, abantu nubaha, nta kwigezaho, ntafungura imigozi y'inkweto zabo. Kandi namwe mudukurikiye ndabakunda, ntacyo mfite narenzaho. Nshobora kuvuga umunsi ukira undi ugacya, ariko ntabwo uyu munsi wari wo kugira ngo mvuge cyangwa ntange ubuhamya, ahubwo byari ukwigaragambya. Ndabashimiye cyane kuba mwabanye natwe. Claude Gatebuke, niba unyumva komeza aho uri, ushimute bari Dubai, ukomeze. Murakoze. Dubai Airlines. Ndagushimiye Mireye, kandi nshimiye abo twifatanyije muri iyi myigaragambyo mwese, ari abafashe ijambo, ari n'abakurikiye 5,000 birenga. Twishimye cyane ko twakomeje kwereka ko twese turashaka kwigenga, twese dushaka ko turekurwa. Urubyiruko rw'u Rwanda rugomba kurekurwa. Ubwo rero hari akantu cyo kora, bombori yadukoreye animation nziza, ariko hari akantu nshaka gukosora. Yavuze ngo Rwanda rekura Bahati, Rwanda rekura Cyuma, ntabwo ari u Rwanda. FPR nimukureho mikro, muzamure volume, mumfashe tubabwire. Aho niho nshaka kurangiriza. FPR murekure Cyuma. FPR murekure urubyiruko. FPR murekure Bahati. FPR murekure Mitsindo. FPR mugarure Rutembesa. FPR murekure Abanyarwanda. Baraho narangiriza rero, cyangwa se mbabwire inkuru za Tamudahiro. Akoze cyane kwifatanya natwe. Free Idamange. Murakoze cyane, ndabashimiye. That's a wrap. Murakoze cyane. C'est bon? Trop tard? Abanya natwe. Oh, libéré Idamange Bwiza. Libéré. Libéré Idamange. Libérez les prisonniers politiques. Garure Rutembesa. Arihe. La liberté d'expression. Dukeneye ubwisanzure mu gihugu cyacu. itangazamakuru ryisanzuye.